nanone muhe kaze kuri basiteratini none amwe musa mumenyereye tugeze ibintu bitandukanye kumwe nanjye dufate uyu gira nti gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza turakomeje mu byisho byacu byiza kandi nkomeje gushima abantu mwese mukomeze kubana natwe tugirakomeje mu byigisho by'ubuzima ibyigisho by'ababanga y'urugo abagabo abagore mu mazi iminsi mumbwira ibintu bijyanye n'ubushyuhe bugaragara mu maso umuntu akarwara umutwe kandi bikabangama cyane ku buryo n'ababanga y'urugo adakorwa noneho ubushize twari twabonye ibimenyetso biranga umuntu agiye gucura cyangwa ari mu gihe cyitwa peri menopause umuntu ugiye kujya muri menopause imuranga ariko twari twabonye ko umuntu agira ubwo bushyuhe ubushyuhe bubangama akenshi abantu banarwara n'umutwe ese ibintu byagufasha byagukiza n'ibihe wakontrola icyo gihe kimeze gutyo cyiza cy'umugisha gute turifashisha ibitangazamakuru ikintu cya mbere ni cyitwa betterbody.com icya mycleverlandclinic.org ndetse n'icya healthline.com nabonyemo ibintu bibasha gufasha umudamu uwo ari we wese waba yumva abangamiwe n'iki gihe rwose nagira ngo mumeneremo amabanga kandi n'ibintu birakora nubiha agaciro birakora ikintu cya mbere ugomba gukora rwose kandi ukagira agaciro ni ugukontrola ibiryo urya ndetse buri munsi mu gihe wagize ubwo bushyuhe cyane ibyo biza mu maso ndetse ukanagira ibyuya gukontrola ibyo wariye bishobora kuba byayiteye ikintu ugomba kurya kenshi kandi byinshi cyane ni imbuto z'amoko yose ni imboga z'ibyatsi cyangwa se imboga mbisi z'amoko yose ibyo byose ushobora kuba warya uhekenya ibyo bintu birafasha ikindi kintu ugomba gukunda gukoresha ibiryo birimo amaproteyine menshi ubwo tufate nk'urugero proteyine zishobora kuboneka muri sezame zikaboneka mu bunyobwa proteyine zikaboneka mu mafi proteyine ubasha kuzibona mu byinshi bitandukanye ariko ni ngombwa yuko ubasha kumenya iki kintu izo ni ingero mbasha gutanga ubasha kubonamo izo proteyine nyine turabona nanone ikindi kintu ugomba kwirinda kurya amavuta mabi amavuta ayo ari yo yose yayandi ubasha guteka akicwa n'ubushyuhe ubwo amavuta nagushishikariza kujya ukoresha nawe ukayikoresha ari mabisi ni amavuta ya olive ubasha kuyanywa cyangwa se ukajya uyaminjira ku buryo ugiye kurya utayakaranze kugira ngo abashe gutakaza imbaraga zayo ikintu ugomba kurya cyane cyane ni ibiribwa biri mu byo twita fito estrogene bifite fito estrogene cyangwa se ni nka estrogene ntabwo n'imisemburo ya kigore turabona muri soya ibintu byose birimo soya ubwo ni ukuvuga ngo wakoresha soya nk'isosi ya soya ibihimbo bya soya ashaka gukoresha amata ya soya wakoresha na tofu ubasha gukoresha nanone icyo twita flax seed ni utubuto mu gifaransa batwita la natwo udukoresheje rwose ni nk'aho turya ngaha biragabanuka ibyo bintu ikindi ubasha gukoresha sezame nk'uko nabashe kubibona ibi ni kubivuga ibi byose rero birimo n'amavuta rero ubundi ikindi kintu ushobora gukoresha n'amagi amagi nayo ni meza cyane kuko ubasha kuyakoresha mu gihe ufite kino kibazo ibintu ugomba kwirinda rero nk'uko murabivuga ari nabyo bya bintu bituma abagore barushaho kumagara ni isukari abagore mukunda isukari mukunda kuyinywa mu mata kandi noneho isukari n'amata ni uburozi bukabije mu bitabo nsoma niko bibimbwira ugomba kwirinda isukari ugakoresha ahubwo ibintu by'isukari wakoresha ubwo n'ubuki ubasha gusimbura ya sukari waba rwose wumva ugiye gukoresha isukari ugakoresha iriya sukari abantu barwaye diyabete bajya bakoresha ikintu ugomba gukoresha ibintu birimo fibre ubwo ni za mboga mbisi nyine ubundi ugakoresha ibintu birimo kalisiyumu ubwo kalisiyumu ni iki ushobora kuyibona munuza muri za yawurute n'amafi nanone abamo za kalisiyumu cyane cyane za sardine nanone ugomba gukoresha iki ukirinda inzoga ukirinda itabi ibintu byose rero birafasha ubundi ukanywa amazi ahagije wakora rwose wumva wanyweye amazi make ukanywa litiro ebyiri ku munsi abadamu bari muri bino bihe rero kuko baba batananywa amazi biriyongera
ubwo rero abadamu muri hejuru y'imyaka 40 cyangwa se n'abandi twabonye muri 30 bose bafite kino kibazo ni ngombwa yuko mubasha gukoresha ibi bintu mukirinda isukari mukirinda biriya byo biba byakorewe mu nganda ama produits chimiques cyangwa se ibintu bibashyiramo bituma byaramba bibasha kwangiza ku buryo ki umuntu buri w'umudamu uri mukuru gutyo bitabasha kugenda neza ibyo byose uzi urabitetse cyangwa se bitunganyijwe ibya wayituke imenyereze kurya ibiryo witwareye witunganyije ubwo ni imboga mbisi ni imbuto cyane cyane n'ibindi bintu ngo ni ibijumba ibintu nk'ibyo ngibyo nawe kubabwiye ko ibijumba bikora umuti cyane ibijumba bigaragara basuzugura ibyo by'abatindi cyangwa by'abakene ni umuti ukomeye cyane ikindi kintu cya kabiri rero ugomba kujya wimenyereza gukora siporo siporo uko yaba ari kose ntabwo ari ibyo kwikwatagura ariko buri munsi ukora ikintu gituma ugabanya ibiro siporo rero ni nziza washobora kwiruka washobora kugenda mu nzira iminota runaka wahisemo wabasha kubyina ibintu byose byatuma unyeganyega rwose umubiri wawe ugakora neza ibintu birafasha gatatu ugomba gusinzira neza gutuma ushyira gusinzira neza wirinde kurebesha muri telefone n'injoro cyangwa se n'ama computer urebamo n'injoro mbere yo kuryamaho amasaha abiri na mu gitondo ntugomba kuzindukira muri ibyo ngibyo ugomba gushaka ibintu bigufasha kandi ibintu bituma uhora uguwe neza bituma usinzira hari video nigishije z'ibintu wakoresha kugira ngo uhite usinzira wanyaruka unayo ukayireba nanone ikindi kintu iyi ni video yo kugikira ibintu byatuma usinzira ndayishyira muri description uyirebe ugende uyirebe iyo video cyangwa se ndaza kuyishyiramo urebe nanone ugomba kwirinda inzoga ikawa ndetse n'ibyayi amajyane iyi nabyo bituma abagore bashyuha bagashyuhirana cyane gatandatu kuba uri ahantu mbese utuje yaba ari ahantu hari ibyaremwe ahantu hari amazi ahantu mbese hatuma ugubwa neza umwuka wera mbese ugakora icyo twita meditation ugatekereza ukumva mbese uguwe neza ikintu cya gatandatu rero nk'uko nabivuze hejuru ni ukureka itabi ikintu cya nyuma ni ugutakaza ibiro iyo utakaje ibiro bigufasha kugira gute kugira ibiro byiza kandi bikagufasha kujya gute kugabanya biriya bintu by'ubushyuhe bwinshi cyane ubu rero ibi bintu nibyo nabashije kubona bibasha kugufasha abadamu benshi bagira bino bibazo nuko hari ibintu byinshi baba batazi abenshi bajya kwa muganga bakabaha imiti bazi ngo ni indwara zikabahubwa iyo miti baba hariyo yabatera ubundi burwayi ariko kwirinda iruta kwivuza ukoresheje ibi ngibi biragufasha uko ukaba umudamu mwiza birafasha n'abagabo rero mujya mumva mufite abadamu bameze gutya n'amabanga y'urugo barayanga ubwo rero kugira ngo umudamu abashe gukorera amabanga y'urugo kandi aguwe neza ni uko biriya bintu bimuderanja mu mutwe bimutera umutwe bikamutera ubushyuhe ukagira ngo rwose arwaye diyabete rwose bibasha kujya gute bibasha kuvaho kandi rero kugira ngo ubikureho ni uko ubashe kugira gute kurya ibiryo byiza by'umwihariko kurya ukananywa ibintu byubaka ubasha kunywa ibintu nimugoroba bigufasha ugize umugisha ukaba ufite n'igisura hafi aho ngaho mu mwanya wo kunywa ibindi bintu fata amazi arimo yabize ushyiramo ikayiko k'igisura ubundi ukoroge utereke iminota ngo unywe ibintu bibi byose nimo kuvuga ni ibintu bigenda biringaniza umubiri noneho isukari ikayinganira ubudahangarwa bw'umubiri bukubakika imisemburo ikongera ikirema waba utanywe igisura ugafata ziriya za sinamoni na za tumerike zikongera zigasa nkaho zigufashije muri kuringaniza imisemburo ariko nubwo imisemburo mbese kuko n'ubundi ni igihe ugomba kunyuramo ni ibintu bigomba kubaho ariko nibura biragufasha kugira ngo wumve uwe neza ubwo rero inshuti zanjye kwirinda biruta kwivuza ese hari ikindi kintu ushobora kuba wambwira mu byo navuze hano nyerekeye muri comments niba uri mushya kuri iyi channel kora like kora subscribe cyangwa se abone kandi ukomeze gusangiza ibyigisho inshuti n'abavandimwe yagiciwe kubana namwe kubera ko nanjye dufate uwimugoye naho ubutaha muri video ikurikira bye bye.